musore. Sheri. Ubu se nanjye ndi sheri ra? Ba sheri bari yo bari. Ubu vumbutse ahantu hose nje nkabyuka nzi mu mugore ari mu gihe. Mba nshaka ukomere. Ukomere mu mutima, ujye ureka guhorana amarira adashira, amarira adashira. Erega ndize ndaravuga, si ubundi reka nkubaze. Utangiye kurambirwa ko nkuririra? Nzaniye kureba ibirayi mbeza Musanze, ibi bimboga ho. Ndabe bimaze no kunterura urwara. Mama koko uyu mugabo muravuga nshirene. Mbabara nshirene koko mama. I'm going to go to the house. Yuko atari umugabo wo kurongora gusa agakora inshingano z'urugo mbese buri kimwe cyose akagikora ikindi agakunda n'umugore we arikora ke rwose ndakireka nkubwire si ukuvuga ko namugira inama pe ariko nanjye ubwanjye ndavuga akankankamira ndagira ngo ngize icyo nkora mbese nanjye muri uru rugo wumve ko mbayeho nk'uwikanga kandi ari kwa musaza wanjye ariko musaza kandi re siwe nagakwiye kubaza buri kimwe ariko ndagira ngo ndavuze ahita nceceka njye ubwanjye akivuga rimwe ndabyumva nanjye ukuntu hanze ahangaha byonyine ndi umuntu ugira ubwoba nakabaye nsohoka nkiyo ariko nawe rwose nagira n'isoni none se ugafashe n'undi muntu wo hanze kandi agiye kumugaragariza imico ye numiwe niyo mpamvu nanjye mbikubwiye rero wowe ikintu cya mbere ugomba kumenya ukanishyiramo ugomba gushyira ubwoba ni musaza wawe munsi ibere rimwe murakurana murareranwa rero ugomba gushyira ubwoba ukamwisanzuraho ukamubwira erega reka mubwire nawe ubwawe biriya bintu akora byonyine kujarajara mu bagore ibiki gutesha agaciro wari uzi ko nawe gutesha agaciro lucky nibyo pe kuko nimba ari kwirambika isura mbi kuri mu by'ukuri nanjye harahagera si byo akayica ariko musaza wanjye kumeze araka shira ubwoba wiyumve yuko ari umuntu nyine mwonsi ibererimwe uriya rega ni nka mama wawe ni nk'uko mama wawe ukubyara nta kintu watinya kumubwira kiba kikubangamiye kiba ari igishize ikiso n'umugisha inama ndakeka utamubwira nk'urwikeko si ko bimeze arakireka nkubwire nibyo pe ujye umbwira ibintu kandi ukanyubaka pe bikomeye nzagerageza ibishoboka ndebe ariko none se nari mperutse turi kumwe mu kanya gato mbambonye umukobwa wanjye hariya agenda musatira mpindukiye ndakubura wari ugiye ute reka reka burya rese telefone ntumvise ko telefone yageze nagiye njye kwitaba umuntu njyewe ngenda njya kwiyumvira umuntu wawe se njye nigeze mubona reka reka ugacuka w'ibintu nkoreye n'ibintu nkoreye nubwo ngiye musatira ngira ngo musuhuze ngenda nishimye ariko ankuriye agahukunnyo niba umwana wanjye bamuroze niba umwana wanjye hari aho anyuze bakamubwira ibitagara nyombya ambwiye nabi ubu nje mbabaye mwana wa mama sinzi uko ngomba kubigenza ni ukuri kw'imana ubu sindiho ubu ngubu kundeba ubu ngubu ntabwo ndiho amagambo ambwiye ntiyabyigeze reka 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 reka
nakubwiye ngo uriya ntako yajyaga satwahuraga kanyambira kambwira mbese akambaza byose biri ku mutima wanjye nkamubwira nanjye akambwira ariko noneho mbaye ngize ngo ndamubwira dore yagira gake akanyitaza ntako kukumana kaba njyagiye kwibera kwa mucecuru nasubwizaga kancuru ko wabaye kino nodirani papa nsigaye mwanga ku buryo niyo duhuye gucaho simusubuze yabaho uyu buretse papa subwa mwangirike iyo ngiye ku ishuri hari igihe amwubita niyo ngiye ku ishuri amenaho amazi ahubwo niya makosa wabyutse ko rurakaza abantu ubwo se urumva ko yakwanga ntabwo wakwanga se ibyo we wibihinye yihangana igihe gitonya muzajya njya musubirane neza sose ugakora amakosa ubwo se mba mwakwanga na papa ariko njyewe musigaye mwaramfashe nk'umwana njyewe ibintu byose mba mbizi oya ntabwo gufata nk'umwana ahubwo ukora amanyanga baguhana ngo papa yakwanze ngo ngwiki oya papa aragukunda ubwo se mba papa yakwanga wowe jya witwara neza papa azajya mukundana si byo ntabwo papa yakwanga kandi se ukarakara si byo ujya useka nose ujya uwerekana buri amakosa yawe ngaho byutse ukiri ikiyo ngo wanga kujya ku ishuri wikerereza mu nzira umuntu yakurakara ngo bakurakare ngo bakwanze ntabwo uri bumwe nkuburemo ndajya kwa mukecuru oya si byo oya wenda ko ndabwira kandi na mama yarababaye naramuvumbuye ko cya gihe yaratubeshye ngo ni ibitunguru yari ari gukata hari umuntu wari wamurakaje oya nta muntu mukuru se mvamo yakoshyira umwana ngo bitange ntabwo mama yakubeshya nshakubwiza oya ntabwo mama yakubeshya si byo ndakubwira ndabwira mama papa asoza njye kurakaza kuriya si byo akora ugakora amakosa si byo ayasobe nkoramo ndaza kujya kwa mukecuru shakara imana ishimwe kuba duhuriye mu nzira dore hano mu ibarabara ndimo kugenda ubundi nari nzi ngo ndagera mu muhiri wawe urahazi se oya ntawe narinze nari nzi niba ari rikiritse ntabazi ariko rero wumve yuko i Burundi abantu ingo zasubiranye abantu barishimye baranezerewe mbega igitwenge n'igitwenge kubera iki ubuhamya bwawe wumvise ntaye yawe bifasha abantu benshi anime se dusanga aribo barimo kumwandikira bambaza ko ntageze nibyo urumva nari nateguye kuvutsa kukuranga nyine ngo ndagukomeze ndakubwira ko ibintu byawe byafashije abantu benshi nandi byaranyubatse ubwanjye byaranyigishije pe sinuhangayikisha umugore wanjye namenye ingaruka mbi zabyo ufite n'umugore ufite umudamu n'abana n'abana babiri ubu bimeze neza mu rugo cyane ndakubwira mbega madamu yarambwiye ati se ibintu byahindutse byagenze gute ko mbona ibintu bigenda bihinduka imaze igihe kinini mu rwanda se oya ndetse ubundi n'abantu barantereye baranshikira ngo arumve isuku ndikora abawe barambwira wari ujuje ku nde nanjye ndi gukora aho noneho mpamvu wacungagaho nzajya nyura naguma ncunga ariko ndakavuga ngo mwese tuzuhurira hehe nibyo rero kubera ko hari akandi gaporogaramu kahise kitamwo ubona umuntu w'umushaka n'ubuzima niyo mpamvu biryoheye kuba duhuriye mu ibarabara ubundi nari nzi ko nza gushyika mu muhira iwawe ariko nzobotsa nta kibazo ntabwo wapfa kuza gutyo gusa ntaguhaye uburenganzira ahubwo birantangaje ukuntu abandi baba bavuga ngo mba nitaranze mu buhamya nari nzi ko buriya nta muntu ubifashe wumve rero ko utanahamwe bitagenze buriya njye mvuze abarundi ubu ntihabwo n'abandi bantu kandi uzugenda ubibona abinze ndagomba kukubwira ngo amarira urimo kurira uwo munsi ibyo byishimo byawe by'ejo hazaza kandi wumve ko n'imiryango myinshi iri kuguhinduka reka nawe ushobora kuba ari wowe Eliya wo muri kino gihe cyangwa se abandi bahanuzi bo mu myaka yahetse urakoze kunde mu mutima ni ukuri ubundi akenshi uzarebe niyo mvuze buriya buhamya abenshi niba kubera imitima yababaye navuga ati kuba mugore uba uvuga iki uba witanga ariko birantangaje ntabwo nari nzi ko hari abafashwa benshi ni benshi ndakubwira i Burundi intara zose byaravuzwe n'iyo nkuru niyo nkuru nawe turabona umudamu ukuntu yihanganye urabona umudamu ibibazo yahuye nabyo urabona umudamu iyi si inyigisho ubu ntibavuga ubuzima bwa runaka ubwo bavuga ngo ubuzima bwa runaka ni wowe ufatira kwavuga ubuzima bw'urugo rwanjye ni bo benshi abagabo abagore bose barimo gufashwa ntabwo bijya ntayo yawe ariko ubu ni ukuntu urabugwaruka kubera ko nabo bategura kurushinga ibice n'ibyo bundi bakamenya ibibazo biba mu rugo bakagenda bavuga bati tuzobyirinda gutya kugira ngo tudatere igikomere uwo twarushinze urubyiruko rw'ubu se rurumva ugira ngo buriya mwebwe ni uko mumaze gushaka mumaze kumenya yenda aho ruzingiye ariko abubaye n'igihe babyumva bakagira ngo wenda ni nk'indirimbo iri mu gishinwa ntangira kurenga iyi nzu nayubatse murya neza uciye umurongo nayubatse murya neza wabaka we wakajya
hanyuma nahije muri hehe nagiye gushaka amafaranga kugira ngo abashake bwishye no stop ndarukaje soni n'uru twe gusa uru twe se wafite igihe ngo ndera abana we ngo urazo hari uwaguhaye izo nshinga ndazifashe uri hehe wa cyane nge nagiye gushaka amafaranga ngarutse iwanjye iyi nzu nayo yubatse murya neza ngaruka gasonga rere gusa none se ubwo wowe reka numve ko ndo musonga rere wowe kunjira muzo abana banjira muzo ndimo ndarera abana matama na matama none se uru rugo ni urwanjye uruki ngomba kugenda igihe nshakiye nkagaruka igihe nshakiye umva ngukuri haga umva nkubwira ahubwo wowe ukuraga kwinjira muzuzu oya umva wa umva beka beka wowe ubuse urangira ihe nama koko ariko rero reka kugira burya iminsi ndi wana muvandi ntubone niba uwo mukobwa uyu munsi yaje ataseka atavuga none ko afite umugabo w'uriya mugabo w'igica none mu gitondo byaba byajaguye bishobora kuba byatemye iminsi ndi wana akuzi ko koko bishoboka koko byaba ari byo sinamugenze okay nubwo nashatse nanjye narashatse nubwo ntabyaye ariko iby'abagabo ndabizi urabizi rwose ariko uzi ko koko bishobora kuba ubundi iriya mugabo we mugereranya nk'imbogo wabona yivovose noneho umwana wanjye akari byo byamusakaye umubiri wose nanjye akantura umunabi ariko siko yari asanzwe use nzajyeyo nzabireka ariko se mubwire arekurane n'abagabo burundu burundu azabireke ngorike ngira inama ngo oya reka nkubwire ntabwo nakubwiye ko nagiye akanyakiro nkadamarara ntabwo umuti ari uwo kujya urageze gukora iki niba uyu munsi yabyutse byatemye muzahura undi munsi museke akuganirize neza urumva naho ubundi urajya kwenda iki ariko nakubwiye ariko mva reka nkubwire muvane nakubwiye ko nta mpamvu yo gukora umukwe ujya gukora iki ariko reka ndumva inama ungiriye nta bindi twarenzaho none se kandi n'amasengesho arakora nshobora no kumusengera umwana wanjye nanjye nzagufasha tumusengere ubu uraza kumbira ariko nagiye ntuzayiha wampamagara ariko kuwa gatanu harya mwe mu gitagote ni kuwa gatanu mu cyumweru ku cyumweru twita kwa mungu kwa mungu nibyo hanyuma uraza kumpamagara duhane gahunda ndababwira nta kibazo gusa urakoze cyane imana ikurinde mwicisha wambwa wowe urutoto rurebe wicu ushaka uyeho wicu njyewe urutoto rurebe ushaka weho umva we nyamanza umva winjira mu rugo waje mu rugo wicu ushaka waje mu rugo byavuze umva uru rugo ni urwanda ngahariye hasoni ngahariye kwinjira mu zuzuye musiga ngaho jyayo hasoni jyayo aha ni iwanjye hinjire se nemerewe kuhinjira hinjire se iyi nzu ni iyanjye hinjire nkwereke akarara ni uwanjye hinjire hasoni hageze mbye hinjire nta kintu wantwara hinjire hinjire nakwereka nkwereke mvuze oya hinjire nkwereke umva nkubwire umva nkubwire kwegera umbwire yasumbuye ikapu bwe nkurumbi umva nkubwire abagabo b'imbwa n'ubundi muhora muri imbwa reka ze nkureke ubuse ari njye utunze umugore wawe imbwa ni umutunze se umutunze kaje guhuna aho magusa wamutunze hehe wamutunze none se ungura abantu bati niri toba kuzarira muri abantu uzi se ririhe iki none se uzi amase uzi ibyo yagenze gute tujya kudefurasa uzi ibyo twavuganye twebwe mujya kugira gute tujya kudefurasa uzi ibyo twavuganye none ugasubira kugira gute kuma defurashije nje kureba abana banjye n'umugore hari ibibaye wose utabareba ubuse wowe wundi bakorera uri he umva nkubwire amatama ni amatama ntabwo nje naburana nawe ntabwo naburana nawe wundi se ndabona nawe ukibaka reka irahari reka ngende gendanye ureba wa mugabo genda kagende iwawe sinkureba gushyenda uzasohoka muri iyi nzu urengara muri amatwi uyabinze urenge hariya nk'uko bivuze urenge hariya ndavuze ngo urenge hariya nta burenganzira n'umugore arabyemeza neza ngo ngomba kuza kureba abana uranyumva neza bari baryamye uzi kuryama mu nzu utubatse ntuzi ngo inzu yatabutse ntuzi ngo wese yuzuye ahubwo ni ukuza gusa ni ukwinjira urwuzuye ngo ajya kwividura ngo ajya kwividura ndagiye ariko ningaruka tuzabona
kaguma ko gasa urutwe n'urutwe karashunguze uravuga gusa ya kaguzi nanjye nari nkanize ndakaniga ndakaje nanjye cyane ariko ushaka abanje ndanjye ndakiganje ndanjye ndakiganje ngakusa ushaka njye kwinjira indi pantaro. Thank you.